n'umuvane tugomba kwitegereza icyerekezo cyayo. ntacyo bitwaye. mpamvu ndi gukora ibi ni ukugira ngo kore ifatemo namba nakoboye. turapfundura kore kwifashisha ridatunzamo ikore tugiye gukoresha hano. Ikore tangente niyo tugiye kwifashisha. n'aka gatambaro kari budufashe kujya tubanza guhanaguzamo kore mbere. Ya ntabwo mwize ariko ndabona idafite imigongo. Uzayizana turebe. Yego wazana na menshi yayo yo gupfumura. Uyizane turebe. Turahanga kore hano tangente. Uzizane turebe nta kibazo. Ndetse n'umwana rwose nawe nakatesha umuntu indi cyose ariko ndetse muri ashaka yabuze za cheville za zindi zisanzwe za stainless nako ari kumenya avuga ko zihenze. Ose zihenze ntabwo uzamwishyura. Azishyurwa se ebyiri se ni ebyiri. Kubura byo ntabwo mbyumva ngiye ko zabura. Kubura byo ntibibaho rwose. Rero ngo zizane turebe ariko yereka ikindi urumva kitameze neza nka ziriya kandi kidasanzwe. Nubwo rero wowe sinyizi uzayizane tuyirebe.
neza nta munuzi hano yaharenze ariko wumve ngo niko kabaye akazi. Ese yinjira kugira ngo hariya nukora umuvuba bijyanye. Iyi rero imeze nabi, ni ngombwa kuyikosora. Mu gushyushya biraza kuza gutya. Bigize ntabwo ndende ari kuyishyushya ikaza no kuza kugabanyamo akantu kugira ngo bihite bisomana. Iyi ngiyi icyiza gihari ni uko bihuye. Ariko siporo z'iki gihe kuki zisigaye ziba zifatiriye wagira ngo ni igikoma, kumara igihe zidakoreshwa. ibintu byose ukunda ujya kumusobanurira ibyo kwakana wamuvugisha kuko nimba ari gushaka kuzana ubu nonaha ageze kubona kugeza ubu areka yaje sinzi nimba yanaje yaje ariko umuntu yaje ziya hose yaje kuko nta kintu afite, nta gikoresho na kimwe. Ese ubwo yaraje gukora iki? Iyi ngiyi nayo rero ikibazo cyayo, iyi kude barayihengetse yimereye gutya. Rero turebe ikizengukiye. kiri kumwe gutazura hariya, urumva noneho nkashofayo ikagaruka. Iyi nayigaruramo ariko urumva naba ngiye nayo kwitesha fone. Iyi touches 18 ibiti nyine yabikora si nka touches siko kazi si ukoroshye, ahubwo kereka ntazuye hano akaba ariho nkashyushya hariya noneho nkayigaruramo. Yes, dukomeje igikorwa rero cyacu cyo guhuza inotiyo. Mpamvu dutuyiharura gutya ni ukugira ngo kore ize kuryama muri ya migongo. Iyi migongo ndi gushwaraturaho bifasha itiyo gukomera na kore gufata cyane. Mbere yo gushyiraho kore mbanze witegereze hano.